Gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, gukwirakwiza amashusho y'ibitsina no gukangisha gusebanya. Ibi byo gukangisha gusebanya basobanura ko wa mwana yisobanura muri RIB yavuze ko ngo hari ukuntu amubwiraga ati: "Nutongera kumpa iyi video ndayisohora." Urumva se mungu yageze hano ku isaha y'i saa 10 z'ijoro, urumva? Eh? Saa 10 z'ijoro. Ngane n'umumaître witwa Egide usanzwe ukorera Kabeza, ndetse undi we ntabwo nabashije kumenya izina rye. Urubanza rutangira, ubwo nyine nk'uko bisanzwe bavuga umwirondoro w'umuntu, ukumva niba ari wo zo kwikinisha n'ibiki bigiye bitandukanye. Umva rero, izo video zo kwikinisha, niba hari ukuntu bagenda babivuga ubwo bazishyize muri système, hari igihe kiba ngombwa ko umucamanza asaba ubushinjacyaha cyangwa se asaba abantu ubushinjacyaha babibere mu maboko ko bakina izo video. Ngo rero kuza gukina ku mavideo ngo bya biboro bajya bavuga nyine, babakire yakoreraga za Touchdown na za Green. Nasoje kuri Byuze DC Clement aburana, twabonye abakire b'abakire yakoreye baraje, umuryango we, famille yaraje. Jihad aburana, ab'abakire yakoreye baraje. Yo. Bigenze bite? Mva ubwenge nakubeshye, ndababaye. Uko bigenze nyine, turi muri salle, kabanze mpere uko bigenze, nze mvuga impamvu mbabaye. Umva se mungu yageze hano ku isaha y'i saa 10 z'ijoro, urumva? Eh? Saa 10 z'ijoro. Ngane n'umumaître witwa Egide usanzwe ukorera Kabeza, ndetse undi we ntabwo nabashije kumenya izina rye. Urubanza rutangira, ubwo nyine nk'uko bisanzwe bavuga umwirondoro w'umuntu, ukumva niba ari wo umwavoka wese akubita agatoki hejuru avuga ati: "Nk'uko ingingo ya 31 y'itegeko nshinga ibivuga, umuntu victime cyangwa se uburana, yagenewe victime, urumva, uburana yemerewe kuba yaburana mu muhezo." Hanyuma bahereza ijambo ubushinjacyaha, nabwo baravuga bati: "Biri mu maboko y'urukiko, inteko iburanisha nayo yabisuzuma kugira ngo ibashe kuba yadecida niba urubanza rubera mu muhezo cyangwa atari mu muhezo." Umucamanza wese yanzura ko mu muhezo, ariko ashyiraho akantu ka danger gakomeye cyane, avuga ati: "Musohoke vuba vuba, mbona ibitsi gusa, musohoke vuba vuba mbabone mugenda." Ikintu kiri mu rubanza rwa se, nk'uko hari ukuntu umuntu atera hari ukuntu yumviriza akagenda akura utuntu duke na duke, harimo ko mu biraburanwa ngo harimo video ngo zo kwikinisha n'ibiki bigiye bitandukanye. Umva rero, izo video zo kwikinisha, niba hari ukuntu bagenda babivuga ubwo bazishyize muri système, hari igihe kiba ngombwa ko umucamanza asaba ubushinjacyaha cyangwa se asaba abantu ubushinjacyaha babibere mu maboko ko bakina izo video. Ngo rero kuza gukina ku mavideo ngo bya biboro bajya bavuga nyine. Yesu we! Yesu we! Oh my God. Ese abantu barabivuga cyangwa ntabwo babivuga? Barabivuga nabo, urumva? Batiganye. Barabivuga nabo? Byose barongorana nabo, bararongorana, urumva? Okay. Ibyo biboro rero kubivuga hari abantu ntabwo biba ari sawa. Ubundi akenshi imanza mbonezamubano ariko zishingiye ku bintu by'imibonano mpuzabitsina cyangwa se gutandukana kw'ingo cyangwa se ibintu bijyanye no ibintu byose birimo gusambana, nta rubanza ndabona rubera mu ruhame. Ruhame. Ibintu byo gusambana ubundi rubera mu muhezo buri gihe. Ariko rero nka Godfather, turakuzi ujya ukurura amakuru, tutaratangaza amakuru y'ibintu byagiye biba système de technique originale, Semuhungu afunzwe. Ndi kubaza, ikintu cyakurakaje mbere ya byose ni iki? Icyandakaje ni kimwe, reka ndakare noneho. Ndakara none se? Kuko ari urunyinya, ntabwo njya ndakara ngo bikunde. Okay. Okay, ariko ku mutima mba ndakaye. Ese ni inyinya cyangwa ni iryinyo ryavuyemo? Ni inyinya mwana, aka ni akarangabwiza, njya musore mwiza mu Rwanda, urumva? Semuhungu nta muntu umwe muri famille ye, n'umwe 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 uri hano. Za nshuti ze yavuga ngo ni inshuti ze bahoraga bagendana ahantu ya hostinze, abo ba Muyango, ba Brian, nabo abasore, hari abasore b'ibikara babiri bameze nk'aho bagenda imitego, nabo bagendanaga ahantu hose, nta n'umwe waje hano. Semuhungu ari kumwe n'abavoka be babiri gusa ubwe nyakamwe. Nta nshuti ye hostinganaga iri hano. Babakire yakoreraga za Touchdown na za Green. Nasoje kuri Byuze DC Clement aburana, twabonye abakire b'abakire yakoreye baraje, umuryango we, famille yaraje. Jihad aburana, ab'abakire yakoreye baraje, ariko Semuhungu nta mukire n'umwe yakoreye waje. B'abakobwa hose nta n'umwe yaje, nawe wundi wari uza kuzamubyarira nta n'ubwo yigeze aza. Muri aba nini? Godfather ni uyu. Oya, ntabwo ari we, ni uduterekera. Jean Paul. Jean Paul arimo Oya. arakuvugisha. Dufitanye ibibazo, banza ubikemure wa. Umva nkubwire ikintu kimwe. Banza wumve. Oya, oya, ndagize gutya. Nyine banza wumve. Uko ntakikubwira umbwira. Icyo kibazo utavuye aho, guma ahangaha nyine abe kumva. Arimo aramwumva. Urambwira ibyo akubwira. Ako heza telefone Jean Paul. Oya. Turaziranye mu mihorere, turaziranye. Uraziranye. Aba bose ubwire abo yamenye mbere, ndabona abikunda. Abo yamenye mbere. Muri mwebwe mwese nakubwira uwo. Godfa, ngo muraziranye, Jean Paul waramwirengagije. Jean Paul ni umuntu wanjye w'akadasohoka. Ngwino hano rero, undi neza ari kwiruka, arashaka kujya kuri coding. Oya, mureke, ntari bagende. Umva. Ufata ibintu. Ese ntabwo nyiri Ntabwo ufata ibintu by'abatinganyi. Ntabwo ari muri Ngo nagajya akora inkuru z'abatinganyi. Ah, mana we, wari kuvuga ikintu cyakwabajije. Ikintu cyambaje ni kimwe. Ba Briane ntabahari. Inshuti ze Yego. ubu bari he? Ntabwo tubizi. Bari kunywa champagne. Oya, wari ukimbwira Piyo ni kabaseriye wa kintu we. Piyo ni kabaseriye. Muyango ntawe uhari. Piyo ni kabaseriye, man. Uravuze ngo ku rukiko nta muntu n'umwe w'inshuti ya Semu, urambwira ko Zinda atari aho? Ntawe. Ntawe. Ntawe nabonye. Zinda ntawe uhari. Umucamanza dukuntu bigenda. Kandi atwite inda ye. Badukandeho, Godfa. Umuntu wo muri famille yaje kumva urubanza. Hano umucamanza ko avuga ngo Babwira umuntu badukandeho. urubanza rureba ntasigaremo, uwo rureba aba ari umufamiliye. Twese twasohotse, hasigara abavoka babiri na Semuhungu niwe wenyine ari kumva Wenyine. urubanza. Oya. Nta wundi Nta muntu. wundi. Ntabwo ntuza ahari, inshuti y'amagara ntuza ntahari, ntabwo wa mugabo ninde wo mu Mutara? Wo mu Mutara? Uyu bakoranaga yahaye akazi, uyu w'umunyamakuru ni MC Nari. Umusenari wapi? Ntari yose. Na ba DJ Benda ntibahari. Benda ntawe uhari, Muyango ntiyaje, DJ Brian ntiyaje, Tesha ntiyaje. Ba Benda ataje ntabwo ari sawa. Oya. Aho dore Benda impamvu ataza, ubanza wumve, hano mu rukiko hagaragara ibimenyetso kandi ubucamanza, nako ubushinjacyaha, bugenda butanga ingingo. Ushobora gusanga muri za ngingo ko Benda rega kwa Godfather yigeze kuvuga ibintu. Ushobora gusanga buriya Benda yavuze ko Benda buriya Benda atazi. Buriya niyo mpamvu kuri izi live ujye uvuga ibintu uzasubiramo. Biravuga ngo waramuterese, bishobora kuba ikimenyetso cya Semungu kigaragaza ko yamuharabitse, ashobora kuza mu bimenyetso aha ngaha. Bakamusigarana. Kuko na Dijad biri kuvuga ko nawe aravugwa muri iyi ngingo. Nawe aravuga Inde. muri Ubwo Benda ashobora kuhaza bikarangira yambaye ipingu, uko Benda yasobanura, kuko buriya Benda nawe buriya bari kurebeshwa ijisho. Niba uvuze ngo umuntu yaraguterese uramwima, Ariko ntugwe. bazakubaza ngo wamwimye ute? Ntugwe. Byagenze gute kugira ngo uwo Semuhungu ashake kugutereta? Yego, ariko yuko Semuhungu na Jihad barabanye mu nzu. Na ba Erika, na ba Keza Erika, urumva ko se none DJ Benda buriya tumwizere? DJ Bella ko yataje. Yarimanye. Ibihungu byanjye birabaga, bro. Twizere ko yimanye. Ese kakubwiza ukuri, ese abantu 500 habuze n'udushyiraho Galaxy. Hari amafaranga. Ariko se Habuze n'umuntu udushyiraho Galaxy. Hari amafaranga Watuje yiwe. ko n'utubwana tuzi. Amafaranga yiwe. Hari umuniga ukora kuri YouTube witwa Hori, wakoreraga ba Bishop Brigitte. Bishop Brigitte ndamubona. Mugufi w'igikara. Ndimo ndamubona w'umutwe munini. Ngo hari ibiceri byinshi bariye bya Semuhungu kuva kera. Ariko rero Semuhungu avuga yuko aba bana bose ngo bujuje ubukure. Icyo nabwira Benda ni kimwe: ntazigera asura Semuhungu, ajya yohereza ku kanyenyeri, kuko ese ntabwo uzi ko Jihad yatawe muri yombi yaje gusura Azomani? Ndabizi. Ariko ngo Jihad mwakoresheje umunsi mukuru Mageragere, ngo yaguze super dip nyinshi cyane, aravuga ati: "Munywe murye," wanyishimaga hejuru nawe araje. Umwe yanyweye champagne ariko mwishima hejuru. Ubundi dore umuntu urabona, urumva we Piyonika Kamara? Urabona uwo Jean Paul? Yego. Buriya Jean Paul rero natangiranye no gukorana inkuru zo mu nkiko, uwo Jean Paul. Urabona ko njya mbagira inama, ntavuga ntababwiye ko dufitanye ibibazo. Buriya rero natangiye gukorana inkuru zo mu nkiko, birangira inkiko zimutwaye, arafungwa. Urumva ageze mu rukiko arababwira ngo azize umugabo bita Godfather uri muri Amerika. Kubera Ariko za space wakoraga. Uzi impamvu se? Buriya nk'ejo bundi nabonye live Benda yakoreye ahangaha, ndakubwiza ukuri. Nyine urabona ibiboro nkanjye maze gufungwa gatatu, njye mbabizi, urumva? Umaze gufungwa gatatu? Urumva ibibore uzi ukavuga kuri live ngo yarantese, ngo ndamwima, baraguhamagaza ukaza ukavuga ukuntu yaguterese. Kerekana n'ibimenyetso. Uraza ukamwereka ukuntu. None Kejoni ntazira, Kejoni ntajya azira umunwa we. Uraza ugasobanura ukuntu umuntu yaguterese. Njuga uzi ko yaje hano agaturika, bagahita bamuhamagara akajya kuba umutangabuhamya. Ibiboro bya live umuntu ugomba kubyitondera, abandi amagambo umuntu avuga akayitondera. Niyo mpamvu ku rukiko nta muntu usesengura inkuru y'urukiko. Inkuru y'urukiko ivuga ibyo bavuze, ivuga ibyo umwavoka yavuze, ibyo umucamanza yavuze, ibyo Nta muntu ubisesengura. Reka reka, uretse Ese ko watutubikanye ku zuru, ni kosho wariye wareka benzi? Imitsingi iri kubira. Bava. None umva ikintu mbaza: muraza kumenya imyanzuro bigenze bite? Oya, turayimenya abavoka. Turayimenya. Abavoka hariya. Abavoka turabaganiriza. Baratubwira. Tumenye ngo byagenze gute n'urubanza rwa Ikindi kandi n'agafoto murakabona, kuko erekana hariya, erekana ahangaha, uvuga ngo Munshakire Titi Brown nk'umuntu wafunzwe akigira amategeko muri waba gereza. ukomeye kose, ntabwo wasapota amasaha 6 turajya kunyara, dore Aranyura. araca hariya, dore Aranyura ahangaha. kuzamukira hariya. Mwaje mubona bamuzamuye mu kanya, baramumanura, dore hariya yongera aza hano kuri toilette, dore Hari igihe no gutaha arazamuka izi no escalier. Gutaha arazamuka izi escalier. Ni ukuvuga ngo muramufata ifoto uko byagenda, tuba turi hano. Iyo byaba saa 12 turavanga saa 12. Oya. Ariko mu by'ukuri abantu ntibagire ngo turishimye. Ntabwo twishimye, ntabwo nakwishimye. Twishimye, turababaye, ariko rero Godfather, hari ikintu twavuze. Ntabwo twishimye. Ni gute umuntu agera mu bibazo, inshuti ze za hafi, abantu basangiraga amashampanye, nta kintu na kimwe ntibanaze byibura ngo bari muri parikingi, tuvuge ngo nuze DJ Brian yaje, banze ko yinjira, ariko byibura baje. Uzi impamvu nababwiye ngo buri munsi mbabwira ngo ndabakunda ariko mbatinya kubi? Uzi umuntu hano turi kumwe, Godfather? Reka mukwereke. Uri kureba kuri screen? Ndimo ndareba. Nishimiye second. Ubundi urumva hano kuri iyi pano ndi kumwe n'umuntu umwe. Dore nguriya yakanze kuri Godfather, uramubona? Yego. Uri bukanzeho. Oya, Uriya nese muri kumwe. ushizaga nangize guye ushyiraho Baby Lion aho Godfather Uriya abantu niwe twaremera. muntu umwe rukumbi. Ntega amatwi. Cyangwa nubundi ni ugukangisha gusebanya, ubwo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato, gukwirakwiza amashusho y'ibitsina no gukangisha gusebanya. Urebere. Ariko iki kiniga ntabwo kinkunda mwana, bakugeze inyuma bakabona. Bwiza. Okay, sawa. Ariko reka mbaze, uretse gato, niba hari ikintu wari uvuzeho gato, niba muvuga ko ngo amashusho uwo ndetse Wa mwana utarize witwa Kingira, ese warize? Niga. Uretse gato. Yego. Mbwira formule y'amazi. Amazi. Formule y'amazi. Amazi ni amazi. Ngaho nta nubwo azi na formule y'amazi ngo ni iyi. Ngaho mbwira formule. Nk'ibintu Mbwira formule ya force muri physique. Nk'imitonde, nk'ibintu Mbwira muba formule ya mumbaza force. Nk'ibintu muba mumbaza, urumva? Umurwa mukuru wa Burkina Faso ni uwuhe? Twaje umurwa mukuru wa Burkina Faso, umurwa Angola. Angola. Oya. Burkina Faso. Reka tumworohere. Mbwira umurwa mukuru w'Ubutaliyani, wa Itali, ako kantu kororoshye. Ubutaliyani, umurwa mukuru. Ubutaliyani. Si Roma ra? Ngaho mbwira umurwa mukuru wa Mexique. Mexique. Iragoye, reka tubyoroshye. Yego. Igihekane mbywa cyandikwa gute? Tuze. Igihekane mbywa. Yego. Ne mjwa. Njwa. Ni na na da na ra na wa. Tonde, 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 tonde. Okay, Okay, sawa. reka tumuhereze akantu koroshye. Izina Godfather. Godfather gutya ryanditse bisobanuye iki? Bisobanuye iki? Bishobora gusobanura, urumva, ibintu bitandukanye. Nk'ibihe? Godfather bishobora gusobanura wenda Ifu y'ubugari. Urugero wenda, tonde, ariko tonde, ariko Ni sobanura ariko. Ari gushakisha ibyo ari gufinda. Oya, ntabwo ari ugufinda. Iyo ni boss. Ntabwo ari ugufinda finda. Godfather bishobora gusobanura, ubwo njye nurabishyira nyine mu buzima Nyine mvuga. busanzwe. Nyine ariko. Hari Bari guseka muri comment. Bumiwe. Niyo abanyamakuru b'injiji ba mbere ku isi nabonye. Bari bisobanura papa. Twagiye, urumva, ntabwo Godfather aratambwira. Gusobanura iki? Genda twirangirize boro zawe. Uje kuvuga iki? Ndaje, buretse gatoya, ndi ngaho sozanya sozanya. Godfather yarabajije ngo iki? Godfather yarakubwiye mu gusobanura ibyaha afite, ibyaha ari Nari mbivuze, nari gukurikirana. Godfather, ikindi kintu watubaza tuba dukuretse? Oya, ikindi nabazaga, numvaga Ariko turi muri big screen, turi ku 100. Ntugasabirize, kandi ku kindi kinyamakuru ntugasabirize ahantu umwanya makuru nimugoroba. Nese ubu turi ahangaha. Padiri asaba amaturo. Na padiri. Ndaza kugushimira wakintu nyuma. Reka gusabiriza. Okay, sawa. Rero iki ngiki hano wicira umwuga wawe, uri umunyamakuru, uri ku rukiko, uri gusabiriza amacoin. Ihangane, umwanya wo kuzitanga turaziguha. Wundi wagiye mu cyondo. Hussein, Utandukaniye na Benda. Yose nanjye njye mu cyondo se, reka. Umva ibyo nari kukubaza, manza wumve. Focusinga, man, focusinga gato. Arongera ama Baby Lion. Focusinga, focusinga. Hano mu byaha aregwa hari icyo ugezeho, uravuga ngo gukangisha, gushyiraho iterabwoba. Icya nyuma ni iki? Gukwirakwiza. Ni ukuvuga ngo harimo kamera, njye mbigusomere: gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, gukwirakwiza amashusho y'ibitsina no gukangisha gusebanya. Ibi byo gukangisha gusebanya basobanura ko wa mwana yisobanura muri RIB yavuze ko ngo hari ukuntu amubwiraga ati: "Nutongera kumpa iyi video ndayisohora." Ibyo ngibyo nibyo byo gukangisha gusebanya, ndakeka ari byo birimo. Ikindi, ku mashusho, nyine ubundi iyo waje hano ku rukiko ugerageza kumviriza, kuko utumvirije nta kintu watahana. Urumva bavuga ko ngo harimo na video nyine ngo zo kwikinisha. Ese izo video zo kwikinisha zigize ibyaha? None se kari uko Jihad yabuze umurega cya gihe? Video yo kwikinisha, tuvuge urugero, niba nyiguhaye, urumva, niba oya, ubwo se kananga urugero kuri Kamarade, niba Kamarade aguhaye video yo kwikinisha. Ayiguhaye gahabwe kamwe, ayiguhaye wowe, ni mwe nshuti. Niba, tuvuge urugero, niba uwo muniga yarahaye video yo kwikinisha nka Semuhungu, agahita yimukangisha ati video, urumva Semuhungu hari uwo yari aziranye na nyina, agahita avuga ati: "Wowe nutongera kumpa video ndayiha mama wawe cyangwa se ndayihereza abantu runaka." Bamwe barahindutse icyaha nyine. Ese video zivugwa ni iz'abo bana? Oya, ntabwo bizi, kuko urumva muri ya groupe bavuze, ya groupe Semuhungu yarabereye admin, ushobora gusanga niba wibuka neza Jihad afungwa, harimo video atazi naho zari zaravuye, ngo zazaga muri groupe ye ariko nyine z'ubusambanyi. Ushobora gusanga nk'iriya groupe yarashyirwagamo izindi video z'ubusambanyi ariko Semuhungu atabizi, ni urugero. Nyine n'izo ngizo uraziregwa reka, kuko nyine uba ufite, ngo nabyita, uba ufite nk'urubuga rushinzwe kwamamaza ubusambanyi, n'ibyo ngibyo urabiregwa iyo hajemo kukurega ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo.